watching Women TV. This is it. Nibyo koko abadamu cyangwa abakobwa tugomba kwitinyuka tugakora kuko turashoboye. Bakunzi rero ba Women TV ntangiye mbasuza ngibasuza rero ni Mimi Fabiola. Uyu munsi rero tukaba twasimbukiye kuri Romantic Garden. Reka rero dusuhuza umuntu twasanze mwatagira mutwibwira. Nitwa Ureneza Anita. Nkaba nkore hano kuri Romantic Garden. Anita ngira ngo abadukurikiye ntago basobanukiwe tike ni iki wadusobanurira mu magambo arambuye. Romantic Garden na wabibonye ko hari jardin nziza, hari n'inzu nziza twakiramo abantu, twakira ama event atandukanye cyane cyane ubukwe n'abandi bantu baje batugana bashaka ko twabagezaho service nziza. Turabakira neza nta kibazo. Anita rero urumwe mu badamu bitinyutse ndetse bigira icyizere, ngira ngo kuba wakoreye business watubwira ese wabitangiye ute kugira ngo izi ndoto cyangwa inzozi zawe cyangwa impano yawe uyigereho watubwira, ndetse n'abakurikiye Women TV abadamu benshi abantu benshi badukurikiye bakaba nabo basobanukirwa kwitinyuka ndetse no kwigirira icyizere. Nibyo koko abadamu tugomba kwitinyuka no kwigirira icyizere. Iki gitekerezo hashize imyaka itari mike naricaye n'umugabo wanjye twajyaga dutaha amakwe, muri uko gutaha amakwe nuko igitekerezo cyaje tuvuga ariko dukoze radi nziza abantu bakina gukora ubukwe cyangwa se n'andi ma eventi atandukanye tukabaha iyo serivisi, nuko igitekerezo cyaje kandi kumvaga dukoze nk'ikintu ku buryo gihurirwaho n'abantu benshi, twumvise byaba ari ibintu twakora bitunejeje, nuko nguko twatekereje gukora umushinga. Anita rero ngira ngo n'ubundi uzasanga abadamu benshi ndetse n'abakobwa benshi bari muri decoration ndetse bari mu ma business ajyanye n'iyawe. Ese Anita nkawe ukora umunsi ku munsi ibijyanye no kwakira abantu, ibijyanye no guha abantu service, hari abandi badamu badukurikiye kuri Women TV batagira akazi, wenda afite n'ubwo bushobozi cyangwa se afite n'icyo gitekerezo, ni gute watinyura umudamu udukurikiye ukundi business yawe, ni gute wamutinyura cyangwa watinyura buri mudamu wese cyangwa umukobwa utaratinyuka kwikorera? Nibyo koko abadamu cyangwa abakobwa tugomba kwitinyuka tugakora kuko turashoboye. Ntabwo rero umudamu cyangwa umukobwa ufite namugira inama yo kwicara mu rugo aba agomba gushakisha akareba ikintu yakora, kandi kuko hari ibintu byinshi umuntu ashobora gukora agatangira gahoro gahoro kandi akiteza imbere. Watubwira rero ni gute umudamu w'ubu ngubu ashobora kubaha cyangwa se gukora umuryango, kurera abana be, kuba yakubaha business akanayizamura, ni gute wabitunyuriramo? Hari benshi badukurikiye bafite ayo matsiko, ni gute Anita akorera business ikagenda neza kandi akaba yakurikirana n'umuryango we? Nibyo kuko abadamu tugira inshingano nyinshi harimo iby'abana, iby'urugo n'akazi, kandi tugomba kugakora byose tukabikora kandi neza. Icy'ingenzi ni ukwishyira kuri gahunda, umuntu akagira umurongo agenderaho, naho ubundi rwose ntago biroroshye kuko kera abategarugori n'abari bajyaga bumva ko akazi ari ak'abagabo, bakumva ko bagomba kuguma mu rugo, ariko rwose pe ntago ariko bimeze. Umuntu agomba guhaguruka akajya gushakisha burya urugo ni ntago ruravuna, bisaba ngo umugore n'umugabo bashyire hamwe bashakishe, tutibagiwe inshingano zacu zo kurera abana, kuko burya ibintu by'abana bireba abagore cyane cyane kurusha yenda abagabo. Tutibagiwe rero abo bana cyane izo nshingano zindi z'urugo, kandi tugakora kandi tukiteza imbere.
Rero ingira ngo abantu benshi bakurikiye Women TV ibyo Anita atubwiye mwabyumvise ni iyi message cyangwa se niki wabwira abadukurikiye mu bantu bakunda romantic garden batahazi ese niki wababwira abantu badukurikiye baba bakunda romantic garden nabashishikariza ko rwose bazaza bakareba romantic garden ni heza kandi dutanga service nziza abantu rwose baba bari gufite umushinga wo kubaka urugo cyangwa se nabandi bajya bagira ama event yatandukanye iminsi mikuru itandukanye iyo baje hano tuha service nziza bagataha bishimye rwose kandi banyuzwe Hari udukurikiye rero aka kanya wibaza ati se iyo romantike bavuga bundi ituye amagana hehe ese kugira ngo mpagere nakoresha ubuhe buryo cyangwa se nahagera gute wabwira abadukurikiye romantic garden iherereye I Kigali birumvikana ku Gisozi ku muhanda ugana Yerika na gusa yenda nabahana nimero ya telefone ku buryo uwo bya uwabaje tugana yenda yanahamagara tukamuyobora neza 0788 436 463 ngira ngo rero abakurikiranye Women TV mudukurikiye mudukunda reka tubashimire cyane muri aka kanya rero twari turi kumwe na Anita wabashije kwigirira icyizere ndetse abasha no kwitinyuka aravuga ati nanjye nakora service na hari icyo nakora hakagira abantu babona service nange yo kubyo nakoze atubwiye byinshi rero aduhaye n'inama bamwe kubataritinyuka reka tugushimire Anita tukubwira ngo ukomeze ugire umunsi mwiza murakoze namwe mugire umunsi mwiza